Nyine tuzabiganiraho, ariko si hano. No winyegera, ariko winyegera. Nyine winyegera n'umukunzi wanjye yeah. Jesus. No. Yes. Tuno dusoko ubwo ari twiza, unywa tugusutse ni Byiza. Ninde nta? Nawe twaratwisutse, barisutse cyangwa baribuganisha? Yagiye muri baransa, ariko azana amafaranga menshi. Ah, umva, turabazi. Ziratutase muzi. Wowe utu ngutu wadukuye hehe? Si umusore? Yego. Jesus, oya. We none. Jewe nyine. We nta nubwo. Je narameshe. Naraye mesa. Ni nawe yaguhaye wamesaga imyenda yanjye? Nameseye umuturanyi. Umuturanyi w'umutipe ariko. Warakuye. Ariko radiyo amabwire ushaka muzaze mureka kurya amafaranga y'abahungu, kuko natwe reka nta nayo tuba twifitiye. Uretse mwebwe mwakubiswe seramani, hari abasore bafite amafaranga. Njye ntabwo ndya amafaranga y'abasore. Rati mbabara, ndakuzi, urya y'abagabo, ntabwo urya y'abasore. Hakuze kubona umuntu w'umukobwa ukura umutipe nk'abatipe 10 ku munsi. Wa mugani ni abagabo bari ikidadi, babita abadadi. Niyo mpamvu ubona bisukisha utuntu Natibyaga. Wegerana. Rata. Babita abadadisha, mugomba kwita abadadisha. Cyenda kugura Egera ice cream. Ah, sha, reka nkubwire, nugira n'abakobwa nka babiri bagukura ku munsi, tuba dutebya. ubona ko Mbese ubwo waba ukibayeho? Reka reka reka, byaba byaragucanye. Anjyanye ngo anyogosheshe se? Yanjye shirwaye namwogoshe. Reka natwe twize gukura amaboko mu mufuka sheri. Oya. Dusigaye dukora. Ibaze ako kazi noneho ko kujya kogoshesha boyfriend wawe. Ya none se ntabwo Basi uranamwishyurira. Ya. Ari umwishyure N'inzu wawe iyo byanze boyfriend n'inzu iyo wawe. byanze namufasha. Ndetse wari twikundanira se? Oh. Ko numva waba urimo wishora. Mfite chéri nyine nduzi. Umuchéri wawe rero araryoshye. Ndamukunda. Umuchéri wawe araryoshye. Sha. No. Hano ubundi ukunda abakobwa turabazi, mwe muratendeka. Oya. Muri gutendeka. Je naragifite, twarabiretse. Iki kiganiro se bite se? Karamanga. Sabe. Salama yola. Ni neza se? Wishe umusore aba baby se? Yewe, wa bébé nyine tuba turimo gukingira. Ntabwo tuziranye. Aha ni heza. Noneho tuba twigendeye. Umubébé oya, si ngombwa kugenda, uyu mubébé turaziranye imana. Agira inkuru. Jesus. No. No. Bébé. Latifa. None se iki bimufasha? Ubu ntibari bugire ngo ni jyewe umwishe imana. Mbese abaye iki? Uretse. Sabe, muraziranye uno mukobwa? Uretse. Ngire rw'imana. Ya. Iki bimufasha? Ese. Bébé, bébé. No. Latifa. Chéri, Ibiki we? Chéri, no. Come on. Ni ibishyize yarasanzwe agira ikibazo se? Ubaye iki? Sabe, uyu muntu muraziranye? Ese ubu ahubwo nimvuga uburyo tuziranyemo niyongera. Ese. Ese ni ibiki se ubwo byari bimubayeho none? Wabaye ibiki? Latifa. Uyu mubébé rero mana iyi ni nka dépression yari imubayeho, ni umubébé turaziranye. Tuziranye gute ku buryo kubangamira? Uyu yari umukunzi wawe. Tugeze ku mukunzi wawe. Waramukomerekeje bikomeye cyane. Si ukumukomeretsa, ahubwo we yarankomerekeje. Yagize bite ku buryo kubona kamera gutya? Umubébé twakundanye nyine gifite ubuzima buciriritse, ndi hasi cyane, ewana ngize ngo ndamuporopoje nyine nk'umukunzi wanjye, arankukira mu bantu, aransebya bya hatari. Byanze bikunze ikibiteye nicyo. Uyu rero ni umushuti wacu nawe. Wari uzi ko tuzajya tubahoze bashakaga ko namera gutya cyangwa nagera hano? Si urumva imbabazi zikwiye ukuntu wambabaje? Si ubuzima bwanjye wangije, byanjye hazaza hanjye ni wowe nakundaga, ariko niba tugize impamvu uburenganzira bwawe. Wari serious? kibazo si ngombwa, muzabiganira n'ahandi. Ntabwo ameze neza. Nyine wowe wari usanzwe. Ah, iyo depisi yose yaje Oya, ryari? Chillinga man, chillinga brother, chillinga. Oya, ariko hari ibintu, reka man, chillinga. Chillinga, baby. Chillinga wapi? Aho uzi kugira ngo Urabibona, ntabwo ameze neza, Ibyo ari ashaka byo byose yiyahura. yarakubabaje. Njyewe uzi ukuntu yangize se? Iyi nanjye yangushije mu muhanda mu gihumure. None ushaka Ya. kwihorera? Nyine kwihorera. Ni impamvu yo kwihorera. Oya, nta mpamvu pe. Sabe, wari uje nyine by'abagabo. inshuti yacu, ntabwo tuba tuzi ko Nta nubwo nenze. nabeho. Nta nubwo nari nzi ko muziranye. Ya. Ariko urabona ko nta Imana itakura umuntu. Icyo wanyanyigira kibuka se Igo? Si ngombwa, muzabiganiraho nyuma pe, ntabwo ameze neza pe. Cyakora cyaramubabaje. Kandi ikindi yagusabye n'imbabazi. Imbabazi ntabwo ari ibintu basaba ngo uko wiboneye. Imbabazi ufite uburyo uzagutwara umwanya wo kuza rwose. Ntacyo nyine. Ariko bikora isomo y'ubutaha uwo ari we wese. Sha, wankatiye nabi pe, arambabaje. Bikurutse ni ngombwa, wowe se ubaye iki ukimbona? Nawe nyine, nawe ugize isoni, ubizi neza. Kubera isomo mu buzima kandi. Nyine isomo yaribonye, buriya ntabwo yazongera, ahubwo muze wenda Okay, nta kibazo. Okay, tubyirengagize. Nta n'impamvu yo guhura, nta n'impamvu yo kunsaba imbabazi. Nyine ndakeka ufite ubuzima bwawe, nanjye mfite ubwanjye. Niduhura nzajya ngusuhuza ntareba, ariko nta zindi communication. Ngo basi mbabarira. Igihe nsigaye mfite ubundi buzima bwiza. Oya mama, oya, ahubwo ndekura, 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 ndekura. Nsigaye mfite undi mukunzi. Icyo wanyangira kibuka se? Nyine uri ikintu wanyangira nyine uri ngewe. Banza umbwire niba unyibuka ikintu wanyangira. Basi No, no, tuzabiganire. no. Sibyo, reka tuzabiganire. Nkishije manu y'umuntu munyi, ariko se ibi ni ibiki? None se ko umfashe ku ngufu? Ngaho mbabarira basi. None se kukubabara ni ukunyora gutya? Oya nyine. Sinzi impamvu ndi guseka ariko. Ibyo bintu tuzabipanga ubutaha. Basi reka Se, mufate inshuti yanyu mani. Basi man, ibyo bakundanye. Oya man, mumbabarire, mumfashe. Ndabaza. Mumfashe. Bakundanye wamenya ari Oya no, ariko se mwamfashije uyu muntu? Nyine mwebwe. Nyine igihe mfite icyo kibazo. Mbabarira basi. Aho se ibi ni ibiki? Cya mbere cyo Se man, mwanyumvishije ariko. Usaba imbabazi. No, ntabwo ku mufuka. Mubabarire basi. Oya. Se man. Oya. Noneho nsigaye ari njye uri ibya ntabwo wabimenya. Man, ndamubasanga. Uyu ni umusore wo kutigize uyu mukobwa ahubwo. Wiki? Ibyabo ntabwo Oya. ntabwo ari Ntabwo ngombwa. Uzi n'ikindi kimwe wanyangiye, n'ubundi kiracyahari. Ntabwo ndabona amafaranga, n'ubu ndacyakennye. No, ariko se man, Ngaho ko mbabarira. mwari muri kumwe, mwaje man mukamufasha? Mukundana twari duhari. Mbabarira basi. Bigendere. Ngaho mpobera uhita ugenda. Ngaho rekeraho, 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 rekeraho. Ariko se wandekuye? Reka, reka, ni ibiki yampaye? Yego umukobwa, siko wahindutse ugeze kuri Wanze urwo wanze rwego? kumva. Ugeze kuri urwo rwego? Erega njye ndagukunda. Sawa man, bye. Ubwo se ugiye hehe? Basi garuka nkubwire, sibyo?